Agar inzaratse umu secteur murundi akarere karongi intara y'uburengera zuba indirimbo ushaka kugaragaza ni indirimbo yo kwirinda impanuka impanuka ziragahera ntizikagaruke abakundi igihugu barazikumira yama itagisi n'ibindi binyabiziga abo byahitanye uwabasubiza ubuzima bavuga bati ntitugakandagirwe n'imodoka abashoferi kumurimo abashoferi bahige bati ntituzongera kuvuduka turenze urugero ntituzongera kuyobora turi mu bitotsi impanuka ziragahera ntizikagaruke abakundi igihugu barazikumira abashoferi bahige bati gusinda no kurangara ntibizatubaho guhagarara aho bidakwiye ntituzabikora tuvuge dutekereza ingorane ziterwa no kunywa itabi ntizikabeho uwarigwaga azarireke kuko abagenzi bakeneye guhumeka umwuka mwiza ugenda n'amaguru mu muhanda yicire ku ruhande kugira ngo imodoka itamuhanura abashoferi ku murimo wo gutwara ni ishema n'ubutabazi ariko gukora impanuka bitewe n'imodoka zidafite amaferi n'izindi ngorane biragatsindwa ababishinzwe kubigenzura babara abatabazi polisi y'igihugu igenzura ibinyabiziga ishingiye ku burenganzira n'ubushobozi bwo kubitwara ntikwikumira impanuka zakanifu n'amateme byatobotse n'inka za nkangu minisiteri y'imirimo ya leta ikemura ibyo bibazo bitunganye imihanda ntikwikumira impanuka tuvuge dutekereza impanuka n'isahura ntibikagaruke.